Sabato nziza kuri mwese. Tubifurije amahoro y'Imana muri iki gitondo kandi tubifurije kumeza kugubwa neza. Tubifurije kunezerwa muri umuntu w'iteka Imana ibaho umugisha. Amen. Twinjye muri gahunda nziza rero yo guhimbaza Imana. Akaba muri ubwo buryo ngira ngo dufatanize hamwe tujye kuririmba indirimbo 235. Iyi ndirimbo turayisubiramo inshuro ebyiri. Nitumara kuririmba inshuro ebyiri turaza gukurikizaho ibyigisho by'ishuri ryo ku Isabato. Nshuti bavandimwe rero. Nshuti bavandimwe rero. Ubwo tugiye gufatanya muri iyi gahunda turakwinginga kugira ngo ubane natwe kandi ntihagire uhomberwa muri iyi sato y'Uwiteka. Iyi ndirimbo iravuga ngo ngufitiye ubutumwa, haleluya, n'ubwizera urakira. Rero ndashaka ko duhera ku gice cya mbere kugira ngo turirimbane iyi ndirimbo, kuko iyi ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo y'ingenzi dukwiye kuba turirimba mu isabato y'Uwiteka, kuko dufite ubutumwa butangaje tugomba kubwira isi yose. Reka dusabe rero uriyari yadushyire kuri slide ya mbere kugira ngo dutangire. Gufiti ubutumwa, haleluya, n'ubutumwa bw'Umukiza. Banditswe mu ijambo rye, haleluya, muhugukire urakizwa. Chorwa mazukire rewa Yesu rakira banitswe mu ijambo rye haleluya muhugukire urakira gufitiye ubutumwa bw'urukundo mwene data haleluya uturutse mu ijuru haleluya watanzwe n'umukiza Yesu cyorwa mazukire rewa Yesu rakira banditswe mu ijambo rye haleluya muhugukire urakizwa weguri ubugingo haleluya buhora witeka byose nuhangaye samaso haleluya niwe wenyine ugu Jiza chorwa mazukire rewa Yesu rakira banditswe mu ijambo rye haleluya muhugukire urakira ngaho mureke duce bugufi maze dusenge Imana. Imana data mu byo dukunda muri isabato weje ukayiha umugisha muri isabato waduhaye ngo tujye turukana nawe durateranye kugira ngo tubane nawe n'ubundi turateranye kugira ngo nawe ingabo zo mu ijuru zize zibane natwe nsabiye umwizera wese ahari nsabiye imiryango yose ahiteraniye n'abagiye kudukurikirana kuri ibi byuma turakwinginze kugira ngo bakugireho umugisha kandi ijambo ryose rivugirwa aha ribe iryo kuguhesha icyubahiro tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu. Amen.
reka rero ndarike mugenzi wanjye azadufashe mu byigisho by'ishyo kwisabato ariko ataraza ndagira ngo iyi ndirimbo n'ukuri mukomeze muyiteho dukwiye kureba kuri Yesu wenyine we bandi ryo kwizera niwe wenyine dukwiye guhanga amaso muri isabato imana ibaho umugisha kandi ikomeze kubagirira neza mu izina rya Yesu amen. Chuti bavandimwe aho mutaniye mu miryango yanyu itandukanye nishimiye kubana namwe muri akanya keza tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana aho tugiye kwigira ku ijambo ry'Imana twibanda cyane cyane ku buhanuzi Danieli yahanuye Imana ikamwandikisha mu cyo cya 11 aho tugiye kureba ikije kitubwira ngo kuva mu majyaruguru n'amajyepfo ukagera mu gihugu gifite ubwiza ndifuza ko ngiye namwe tuza kurangiza tubonye icyo Imana dushakaho tubonye icyo Daniyeli yaragambiriye tubonye icyo Imana Mwuka Wera yarakoresheje Daniyeli kugira ngo twebwe mu gihe tubone icyo Imana yashakaga kuri twebwe basore b'imperuka reke mbifurize kubana nanjye amazina yanjye nitwa Tonese Kubwabo nishimiye cyane kubana namwe ahangaha iyo mwitegereje mukareba aho tugiye kureba aya magambo ndagira ngo twibande cyane kuri ikarita turi kureba aho tugiye kureba iyo bavuze amajyaruguru bakavuga amajyepfo bagavuga igihugu gifite ubwiza baba bavuze iyo tugiye ku ikarita iri imbere yacu turabona neza aho Yerusalemu iri Yerusalemu iri hagati y'ibihugu bikomeye tuzi mu mateka y'isi aribyo Ubugiriki, Egiputa, Babuloni ndetse na Siriya. Yerusalemu irebye ireba urayibona hagati aho ngaho hafi inyanja ya Mediterane aho abo ngabo ubwoko bw'Imana bwari bu. Aho ngaho ndagira ngo tubeho twibana none uyu munsi. Nk'uko ijambo ry'Imana tugiye kwigana ritubwira aho ngaho ku majyaruguru n'amajyepfo ukagera mu gihugu gifite ubwiza. Kandi ndagira ngo tumenye ko tugiye kuzirikana amagambo ari muri Daniel 11 kicya 11 35 hari amagambo tubwira ngo kandi bamwe bo mu banyabwenge bazishwa kugira ngo bacitwe mu ruganda batunga mubere kugeza igihe kimira kuko izaba igitegereje igihe cyategetswe aya ni amagambo turazirikana cyane twazigiye muri iki cyumwe abantu kwiganya ya migisho twazirikana cyane amagambo ko ari amagambo akwiriye kubukwa buri munsi kandi ifuza ko cyane uyu munsi tuza kureba ubutumwa nyabwo buri mu cyo cya 11 aho turabona byibura mu ngingo eshanu z'ingenzi zigize cyo gice cya 11 ingingo ya mbere tuza kusanga turaza kubona ubwami bw'abaperesi ndetse n'abagiriki ubu ni ubwami bwabayeho muri icyo gihe turaza kubusobanukirwa neza turasoma muri Danieli 11 umurongo wa mbere kugeza umurongo wa kane ndetse gusobanukirwa n'intambara cyangwa ubwambwa intambara yabaye hagati y'ubwami bw'amajyepfo n'amajyaruguru ariho kusi ndetse ni kasikasi ariho Egiputa ndetse na Siriya turagusanga turabisoma mu gice cya 11 umurongo wa 3 ya 14
leto za kuzirikana cyane amagambo ari mu gice cya 16 murongo 16 kugira 28 ari watweka ubwami bw'Roma ndetse n'umutware w'isezerano tudandeze kuzirikana amagambo ya 5 twerekane Roma Kristo ari bwo bupapa bwatangiwe kugwa hangaha murongo 29 kugira 39 tudandeze kuzirikana uburyo intambara izasozwa n'uburyo intambara izarangira amagambo tudandeze gusanga mu Danyeli 11 murongo wa 44 kugira 45 rekayo mwebwe muri hino hino mucishwe kuvuga imitima yuko yabo tubanze dusenge maze dukomeze kwiga aya magambo wela wa Isiyoni umuremyi wacu umucunguzi turagushimye cyane habwe icyubahiro tugushimiye ko utwaka kanya kugira ngo utige ijambo ryawe reka ubwoko bwabiterane mu miryango itandukanye bubane nawe reka mwuka wera adukoreshe kugira ngo ushake bwawe ubuntu bwawe abarwo tubashisha mu izina rya Yesu amen ndagira ngo rero dutangire tureba amagambo turebe isano iri hagati y'icyo cya 11 n'ibice byayibanjirije hari igice cya 2 n'icyo cya 7 n'icyo cya 8 n'icyo cya 9 ibi bice byose tubisomye neza dusanga bifanye isano n'amagambo turasanga mu gice cya 11 cya Daniel turebe kino gishushanyo cyangwa indofo turi imbere yacu turasanga neza ko mu gice cya 2 twabonye umwami Nebukadinezari arota igishushanyo kigizwe n'ibice 4 by'ingenzi aho twabonye umutwaro ugizwe n'izaho bavuga Babuloni tubona amaboko n'igihimba byari bigizwe n'ifeza bishushanya ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi rero tubona ibibero n'amaguru ibibero n'inda byari bifite byari bikozwe mu muringa byashushanya ubwami bw'Abagiriki rero turagusanga hasi ibyuma bivanze n'ibumba byashushanyaga ubwami bw'Abaroma ari byo Daniyeli yongeye kurota mu gice cya 7 aho twabonye inyamaswa enye harimo inyamaswa ya mbere y'intare ariyo yari ubwami bwa Babuloni inyamaswa ya kabiri yidubu yegutse uruhande rumwe yagereranyaga Abamedi n'Abaperesi ndetse n'inyamaswa ya 4 yasaga n'ingwe yirukanga cyane ariyo Bagiriki ndetse n'inyamaswa ya 4 iteye ubwoba cyane iyo nyamaswa twabonye ibyayo tuzaza kubyibandaho cyane uyu munsi kuko ari iyo nyamaswa ifite agahembe gato kako ari mahembe 3 tuzaza kuyibandaho nayo cyane iyo tugiye mu gice cya 8 nayo twagiye kubona Daniyeli arota izindi nyamaswa ebyiri abona imfizi y'intamba ndetse n'isekurume y'ihene ndetse iyo tugiye mu gice cya 9 tubona iby'agahembe gatoya ndetse n'umucyaka tuhabona mu gice cya 8 iby'agahembe gatoya turabibona aya ni amagambo rero dukwiye kuzirikana cyane kugira ngo tubashe kugera kure muri aya magambo tugiye kwiga ahangaha rero ndagira ngo turebe neza iteka ukuntu intambara zibera mu isi cyangwa ibiba mu isi Imana iba ifite uburyo izatabara ubwoko bwayo iyo turebye n'ubuhanuzi uko bwagiye bubaho bukagera busimburana dusanga icyo cya 2 nubwo byari bikomeye nubwo hari ubwami bwagomba kubaho ariko twasanze neza ko byose bizarangira umwami Yesu Kristo yimye ingoma ubwo ibuye ryamenaguraga igishushanyo ubwami bw'Imana bukimikwa kandi turebye mu cyo cya 7 dusanga neza umutware wariwo mwana w'umuntu ahabwa ubutware ibyo intambara zari zikaze n'ibintu bimeze nabi inyamaswa zahagurutse byose ariko dusanga neza ko bizarangira umwana w'umuntu ahawe ubutware aho dusanga ndetse no mu gice cya 9 n'iki cya 8 ubuturo bwera bwongera kwezwa aho Yesu Kristo yongeye guhabwa ububasha bwo kuba umutambyi mukuru wacu ahangaha ndakwishimira cyane ko twakomeza twiga amagambo yacu tukareba iyo turebye aho twasanze mu mutwe kwa twige icyo bita Abamedi n'Abaperesi twasanze mu murongo wa mbere kugera ku murongo wa 4 ndetse turebe n'Abagiriki bahafatanyije angaha tuza kwibanda kuri inyamaswa twageranya n'imfizi n'intama aho turasanga ko ari ubwami bw'Abaperesi ubu bwami turebe neza muri icyo cyacu tukareba usanga ubwami bw'Abaperesi bwarayobowe n'abami 5 b'ingenzi uwa mbere twavuga ko yari kuro nyuma yahaza abandi bami 4 wa mbere twamwita Kambuzi wayoboye mu 1530 kugera mu 1520 mbere ya Kristo akaza undi Simerdis wayoboye amezi make cyane muri 1520 ndetse na Dari uyu nguyu wayoboye muri 1522 kugera muri 1486 mbere ya Kristo ariko turibanda cyane ku wundi mwami wa 4 wakurikiyeho ari we Aritizerusi uyu nguyu yari umukire cyane akaba ari we waherutse ubwami bw'Abaperesi abantu bari bafite imbaraga abandi bayoboye nyuma ye bari abami 9 ariko bafite indya nkeya kuko uyu Aritizerusi yateye ubugiriki buramutsinda abandi bami bose 9 bakurikiyeho
bayobugami bw'abaperesi bari abami bafite intege nkeya bayoboraga n'abagiriki kandi umwami iyo turebye tugasoma neza ibyanditswe byera dusanga ko batubwira ngo umwami wa kane azaba afite ubutunzi bwinshi angaha turebye dushatse kumenya neza ubutunzi umwami yari afite twajya muri esiteri cye cya mbere tukareba umurongo wa mbere umurongo wa mbere kugera ku murongo wa cyenda aho uyu mugabo yatumiye abatware n'abagaragu be bose abatunga iminsi 187 barya iwe banywa barya inyama bari mu birori uyu mugabo rero yari umukire cyane ndetse ubwami bw'abagiriki bwo ubwo byari bimaze umwami Artaxerxes yateraga ubugiriki kugira ngo abwigarurire yaratsinzwe umwami Alexander mukuru aramutsinda uyu mwami Alexander mukuru yatsinze uyu Artaxerxes ndetse umwami amaze gutsinda Artaxerxes yigarura isi yose Alexander mukuru ababazwa cyane nuko abuze abandi barwane maze arasinda cyane apfa kenyutse afite imyaka 32 gusa kuko uyu mwami ataba umwami umuhanga w'umunyabwenge nango yasize abazamusimbura ku ngoma ye ahubwo abo mu muryango bakwiye gusimbura ku ngoma ye bararyanye ishyari imiduga hagati mu muryango iratera maze abo bantu bose bagomba kumusimbura barashira hasigara abagaba b'ingabo ze abagaba b'ingabo ze nibo barwanye intambara yatumye nabo ubwabo bongera kugabana igihugu cyari cy'umwami Alexander abangaba rero muri 301 mbere ya Kristo barwanye intambara ahitwa Pisuzi ahangaha niho aba bami ko abagaba ingabo ze ko ari bane bagabanye igihugu cya Alexandre mukuru wa mbere ni Seleucus wayoboye Siriya ndetse na Ptolemy wagiye mu majyepfo akayobora muri Egiputa ndetse na Zemekus na Kassandari ariko mu ijambo ry'Imana tuyebye neza dusanga aba bami ari bo bayoboye ubwami bwa Alexandre mukuru ubwami bw'abagiriki buyoborwa gutyo ariko dukomeje imbere mu mirongo y'imbere aho tugiye kureba ubundi bwami bwakurikiyeho aho intambara yarose intambara yakomeje kuba cyane cyane yibanda ku bwoko bw'Imana tuzasanga neza ko aba bami nabo ubwabo batakomeje kuyoboka ari bane ahubwo nshuti zanjye nagira ngo mbararikire ko Imana nubwo igenga amateka nk'uko bivuze kera muri Daniyeli ikavuga ibizaba ahangaha Imana yongeye kutwereka neza ko igenga amateka ibibera ku isi iherezo ry'intambara Imana irifite mu ntoki zayo iherezo ry'ibitugoye iherezo ry'intambara turwana Imana ifite mu ntoki zayo reka dusabe Imana kugira ngo itubashishe kugira ngo tugende nk'uko bikwiriye reka turebe ubundi bwami bwakurikiyeho iyo dusomye muri Daniyeli cya 11 umurongo wa 3 umurongo wa 14 tubona intambara zarwanye hagati y'ubwami bwa Kusi ndetse n'Ikasikasi cyangwa amajyepfo n'amajyaruguru cyangwa Siriya na Egiputa ahangaha tuhabona intambara yabaye ahangaha hari amagambo menshi ngo turebe iyo turebye majyaruguru dusanga umwami wayoboye ubu bwami yari umwami Seleucus uyu nguyu akaba yayoboye ubwami bw'amajyaruguru aribwo Siriya ndetse hepfo hayoborwa n'umwami Ptolemy uyu nguyu akaba ari umwami wayoboye Egiputa ariko tusomye neza murongo wa 5 iyo cya 11 atubwira ngo nuko umwami Kusi ngo nuko umwami w'Ikusi azagira imbaraga ariko umwe mu batware be azamurusha imbaraga ahangaha bisobanuye ko Ptolemy yagomba kugira imbaraga nyinshi ari umwami wa Egiputa ariko Seleucus umwami w'amajyaruguru ari wa Siriya akamurusha imbaraga kuko uyu mwami Seleucus atsinze abagabo b'ingabo bandi bane ari we Kassandari ndetse na Zemekus arabatsinda ayobora ubwami bwabo none hasigara abami babiri bagiye kuyobora muri iki gihe cyaba Siriya ndetse na Egiputa angaho twitegereje rero dusanga neza ko Imana yashimye ko aba bami barwana intambara dusomye imirongo dusanga aba bami baziyunga bazashingirana kugira ngo biyunge ariko yari ngo bizamara igihe kuko iyi ntambara igengwa n'Imana kuko Imana yifuza ko ibintu byose bigenda mu bushake bwayo angaho tubona neza kwiyunga kwa bagabo iyo dusomye mu ijambo ry'Imana tureba dusanga neza ko mu murongo wa 16 cyo cya 11 tureba neza ko umwami w'amajyepfo azashingira umwami w'amajyaruguru kugira ngo biyunge ko umwami w'amajyaruguru arembeje umwami w'amajyepfo amushingira umukobwa we ari we Berenike ariko uyu mukobwa ageze mu majyaruguru abayo ariko umwami se amaze gupfa maze umwami Seleucus atawa mugore we Berenike bari bamushyingiye asura ku mugore wa kera ari we Leodike
uyu mugore nawe abonye asubiye ku mugabo we aravuga ati ngo impamvu ari waranaye reka uyicuze umugabo nawe ashaka kwihorera ku mugabo uyu mugore ashaka kwihorera ku mugabo we aho yafashe uburozi akaba umugabo we maze akica umugabo we maze ndetse akakomeza akagenda akajya kwihorera no kuri wa mugore wavuye mu majyepfo ari we Berenike akamwica akamwica n'abandi bose bonye Egiputa bari bazamutse bajyanye nawe muri Siriya tuti zanjye rero iby'Imana yavuze byose uko byagenda birasohora tubyemere tutabyemera ariko Imana iteka n'umugenga w'amateka ibitubaho ndetse n'ibizaba mu isi izakurikira ahangaha rero tukomeye tugasoma mu gice cya 11 umurongo wa 11 tuwasanga neza ko abami bo majyaruguru cyangwa mu majyepfo aribo bahungu ba Petromi bazahita inama yo kugira ngo bajye guhorera mushiki wabo wishyiwe mu majyaruguru bafashe umwanya bari kusanya bajya gutera amajyaruguru kugira ngo bahorere mushiki wabo abangaba rero barazamutse bajya yari kubongera baratsinda ahangaha bamaze gutsindwa baramanuka bongera baratsindwa ndetse batubwira ko umwami wa kera nawe azagerageza gutera kugira ngo nawe agarure icyubahiro cyase ariko nawe bizanga tutizanje iyo turebye mu mateka y'isi dusanga neza ko ibi byose byagiye bibaho aho ubwami bwagiye butera ubundi bwami ndetse abakobwa bagashyingirwa kugira ngo bibunge ubwami ariko bikanga kuko Imana ariwe mugenga w'amateka ayobora isi bagira ngo rero turebe andi magambo meza kandi yifuza ko murushaho gufata Bibiliya zayo kugira ngo musome neza kugira ngo ku musozo w'aya magambo tuze kureba ko twabona kajya kubona ibisubizo ndetse n'ibibazo ndetse n'inyunganizi kugira ngo tubashe kurushaho gusobanukirwa n'ibyo ibyanditswe byari bitubwira muri iki cya 11 cyo muri Daniyeli angaje tugiye kureba ubwami bw'abaroma ndetse n'umutware w'isezerano iyo turebye twitonze neza mu byanditswe byera tureba inyamaswa enye mu nyamaswa twabonye inyamaswa ya kane tubona mu gice cya 7 mu Daniyeli yarose tubona inyamaswa ya kane ifite amahembe 10 kandi amahembe 10 atatu muri yakutse kandi gahembe gatoya gafite amaso nk'ay'umuntu gafite akanwa kavuga ibikomeye ahangaha niho turabona turashaka ko twibanda kuri inyamaswa ya kane inyamaswa yari ifite uburyo iteye bw'umwihariko nshuti zanjye twihuse cyane turasanga neza ko ahangaha turebye igihe ibi byabereye tukareba n'aho byabaye tukareba n'uburyo ijambo ry'Imana ribidusobanura dusanga neza ubu bwami ari ubwami bw'i Roma ya gipagani aratubwira ngo bazagira ngo reka kubasomyi ba Bibiliya njyewe nami tuganire twongere dusubire inyuma mu mateka iyo turebye muri iki gihe mu 1938 mbere ya Kristo mu mwaka abaroma batsindiye abagiriki burundu bakomeje kwigarurira n'ibindi bihugu icyo gihe abami b'abanyaruguru bazaga gutera amajyepfo si bari babami ba kera aribo ba Selekus cyangwa muri Siriya ahubwo n'abami bashyashya aribo bami b'abaroma bari bamaze gutsinda amajyaruguru noneho intambara tugiye kumva ngambwira mu gice cya 16:28 nangwe tugiye kuvuga amajyaruguru cyangwa amajyepfo ngo twongera kuvuga Siriya nk'amajyaruguru ngo turavuga abaroma aribo bazaga batera amajyepfo ariyo bwami bwa Putolemeyi kandi dufata Bibiliya zacu mujye muri Mariko igice cya 12 umurongo wa 14 aho dusanga ko mbese aho abafarisayo ndetse n'abakoresha b'ikoro babaje Yesu bamaze ikibazo kiti ngo mbese amategeko yemera ko duha Kayisari umusoro cyangwa ntiyemera ko ubwo umusoro wemewe ahangaha tubisomye dusanga neza ko ubu bwami bwari buyobowe n'ubwami bw'abaroma ubwo Yesu yari ari ku isi kandi iyo turebye neza mu byanditswe byera tujya gusubira muri Luka igice cya 3 umurongo wa 1 ahangaha tuhasanga neza ko nanone Yohana umubatiza atangiye ubutumwa bwe mu guhari ari umwami Kayisari Tiberiyo ndetse na Ponsiyo Pilato ari uyobora Ubuyuda ahangaha dusanga neza ko Yesu yabayeho ku bwami ku ngoma y'Abaroma ndetse umurongo wo haruguru utwereka ibyo i Roma yigaruriye Palestina igihugu cyari gifite ubwiza ari bwo Kayisari Nero muri 33 mbere nyuma ya Kristo yateye Yerusalemu ndetse iyo turebye muri Daniyeli 12:21 aho ubwami wacu Yesu Kristo yabambwe aho batubwira ko ingabo zizatemba imbere ye
ndetse n'umwuzure ndetse n'umutware w'isezerano nawe nuko nawe azitwa muri icyo gihe dusanga rero ko ubwami bw'abaroma mpagani aribwo Yesu umwami wacu yabambwe mu minsi yo kwirengagiza azatera ahantu hose harimbuke ho mu gihugu akorere ibyo se akore ibyo se n'abasekuruza batakoze kuko abatakoze kandi abangaba uyu mwami yakoze ibintu bihabanye cyane n'iby'abandi bari bakoze bamubanjirije aho ubwami bwe bwasiribanze ndetse bukarenganya ubwoko bw'Imana mu buryo butangaje cyane aha ngaha niho dusanga ko ubwoko bw'Imana bwo mu gihe cya Yesu no hagati mu gihe cya Yesu ndetse na nyuma gatoya ariho akarengane katangiye gakomeye ubwoko bw'Imana bukagirira ingorane reka dusaba Imana cyane kugira ngo itubashe gusobanukirwa n'amateka y'isi uburyo dukwiriye kubaho n'uburyo dukwiriye kugenda nk'uko bikwiriye kugira ngo tubashe kujyana n'Imana ubwo ituyoboye muri iyi minsi y'umumeruka iyo turebye ibyakurikiyeho twasanze tuza gusoma mu gice cya 19:29 aho tuza gusanga ubundi bwami bwakurikiyeho tuza gusanga ishusho yabwo isa ukwayo ubutegetsi bwakurikiyeho ni ubutegetsi butayobowe nk'uko ubundi bwami bwayoboye si bwayobowe nk'abaroma ni bwayobowe nk'abagiriki ni bwayobowe nk'abamedi n'abaperesi ni bwayobowe nk'ariya ni bwayobowe nk'abayiputa ahubwo bwayobowe ukwabwo ahangaha nagira ngo dufate bibiliya zacu dusome amagambo turasanga muri daniyeli cya 11 umurongo wa 31 ndetse na 32 nagira ngo dufate bibiliya zacu tuhasome maze twumve icyo ijambo ry'imana rihatubwira hari amagambo atubwira ngo azahagurutsa ingabo ze zonona ubuturo bwera n'igihome bagikureho igitambo gihoraho bashyire ikizira cy'umurimbuzi azaca mu isezerano azayobesha kuyobeshwa ariko abantu bazi imana yabo bazakomeza bazakomera bazarokoka bakore iby'ubutwari anga tubonye neza uyu mwami ibyo azakora tubonye neza ko azahagutsa ingabo ze zonona ubuturo bwera n'igihome bakureho igitambo gihoraho azahagurutsa ingabo ze bonona ubuturo bwera bakureho igitambo gihoraho umurongo 32 atubwira ngo kandi abanyabwenge mu bantu be bazigisha benshi ariko hazaba igihe kirekire bicwe n'inkota n'umuriro bajyanwe ari imbohe anga turi gusoma tukareba amagambo atwereka ingoma bari ari sowe mu cyo gihe cyangwa ingoma dusowe muri uyu n'igisho cyacu aho dusanga ko uyu mwami ugiye kuza noneho agiye gukora ibiteye ubwoba reka tufate ibintu by'ingenzi bikiya turareba ahangaha uyu mwami hari ibintu agomba gukora byanga byakunda icya mbere agomba kurakarira isezerano ryera kabiri uyu mwami agomba gukuraho ubuturo bwera gatatu kandi uyu mwami agomba gushyiraho ikizira cy'umurimbuzi kane uyu mwami agomba kurenganya ubwoko bw'Imana nshuti zanjye turebye mu mateka tukareba mu gitabo cy'intambara ikomeye tukareba ibyabaye kuri Martin Luther King tukareba ibyabaye ku bagorozi bacu tukareba n'ibindi byigisho bitandukanye by'intambara ikomeye dusanga neza ubuhanuzi bwerekana uwo ari we gukuraho isezerano ryera uyu mwami azakora isezerano ryera ariyo jambo ry'imana ariyo butumwa bwiza ariyo bibiliya iyo barabana b'imana aho bakwiriye kugenda ariko ubu azatwika ko badakwiriye gusoma bibiliya badakwiriye kuvuga ijambo ry'imana batarize bataragiye mu mashuri ngo babyige ahubwo bikwiriye kuvugwa n'abantu babyigiye kandi bakomeye kandi uyu nguyu azakuraho ubuturo bwera tuzi neza ko ubuturo bwera bwose bw'igisezerano bya kera ndetse nubwo tuzi neza Yesu ari mu ijuru Yesu tuzi ko ari umutambyi mukuru ukora ibyaha by'abari mu isi ariko aha ngaha ho azakuraho Yesu nk'umutambyi mukuru akuraho Yesu nk'igitambo cya Yesu Kristo gihoraho ahubwo ashyireho ibindi bitari ibyo ngibyo azashyiraho ubwo aziha kubabarira ibyaha ubwo aziha gushyiraho ukaristiya kugira ngo abantu babone ko ayo gitambo gikwiye gukuraho ibyaha byabo nshuti zanjye rero igitambo cya misa nacyo kizakuraho iri sezerano kugira ngo bo babone uko bishyira hejuru kandi umutware agomba gukuraho ubuturo bwera kandi agashyiraho ikizira cy'umurimbuzi ibinyoma bye bizakwira hose mu isi hose ubwo azashyiraho ibinyoma bye ku isi hose nibwo azatangira gushyiraho ikizira cy'umurimbuzi ndetse agomba kurenganya ubwoko bw'Imana
yotureje guhera muri 538 tukagira muri 1798 aho imyaka 1960 yari ishize aho bwa mi cyangwa ubutegetsi cyangwa ubuyobozi bwa papa bwari buhawe intebe angaza ngara kufuye abantu bari bahowe izina ry'Imana bawe kwemera Yesu Kristo bameye kugenda kunyicho za bibiliya nkuko zari zikwire kugenda hapfuye abantu barenga 1050 cyuti zanjye angaza usanga ubutegetsi bwayoboye uko bwishakiye bwica abantu mu buryo bugoye ariko dushima Imana ko Imana iteka ibifite abana bayo tuti zanjye rero tugiye dukurikiyeho icyo kigeruka agomba kwikira hejuru akigira ukomeye kandi agasumba ikitwa Imana cyose uyu ni umwami uziko na wundi ubasha gutegeka na wundi ushobasha kumuyoborana ku isi turabizi neza twese iyo tugiye mu byanditswe byadusanga ko uyu mwami azwi reka dukurikizeho andi magambo ibiza mu gihe cy'imeruka ngira ngo noneho duhindure amagambo twakoreshaga tugiye kuyumve mu bundi buryo duhere ku murongo wa 40 kugera 45 tugiye kwiga amandi magambo afite ubundi busobanuro bwimbitse kandi busobanuro bwa n'igihe cy'imeruka aho tugiye kureba uburyo amagambo agiye gukoreshwa muri iyi mirongo atari ya yandi yavuga amajyepfo yandi twavugaga aribwo Egiputa cyangwa amajyaruguru atari ba Basiriya ahubwo tugiye kureba ahanga mbese bavuze amajyaruguru muri iyi mirongo kugera ku murongo wa 40 kugera ku murongo wa 45 babavuze iki angaza usanga neza ku gihe cy'imeruka cyatangiye ubwo imyaka 1630 yari imaze gushyiraho mu 1798 angaza turiye mu byahishuwe dusanga twari tugeze mu itorero rya gatanu ariryo torero rya Sarudi aho ubwoko bw'Imana bwari bumaze guhabwa umudendezo ariko babagorozi bakoze ibikomeye bacika intege abari basigaye nibongera kuvumbura angaza twari mu minsi y'imeruka rero kandi kugira ngo turebe umwami w'amajyaruguru ndagira ngo tujye muri mu jambo ry'Imana tusome muri Yesaya cya 14 umurongo wa 13 aho turaza gusanga amagambo Yesu yeretse umuhanuzi Yesaya amwereka ko uwagwa azigira inama azazamura azifuza gushyira intebe hejuru y'Imana asumbe byose uwo nguwo turamuzi neza wifuza kujyaho ngaho angaho tugiye kuvuga umwami w'amajyaruguru ubwo ni umwami uzashaka gusumba Imana yo tugari turara kureba ubwami bw'amajyepfo ndetse n'ubwami bw'amajyaruguru anga ubwami bw'amajyepfo tugiye kumva ahangaha nango ari bwa bwami bwa Egiputa nka Egiputa ahubwo ni abantu bose batemera Imana abatemera Imana nibo tugiye kureba ahangaha muri iyi mirongo ndetse tubonye Siyoni agaha tugiye kuvuga Siyoni nk'umurwa mukuru wa Yerusalemu cyangwa umurwa mukuru wa Isirayeli ahubwo tugiye kuvuga ubwoko bw'Imana bwo mu minsi y'imeruka aho buzaba buri hose ku isi abo tugiye kwitirira Siyoni muri iyi mirongo tugiye kuvugaho tuti zanjye rero ahangaha hari ibyabaye n'ibizaba tugiye kuzirikana muri iyi mirongo uko ari mirongo itandatu ahangaha tugiye gusoma aya nsoma iyi mirongo nuko mu gihe cy'imeruka umwami w'ikusi azamutera umwami w'amajyepfo azamutera kandi umwami kasikazi azamutera ameze na serwakira azanye amagare n'amapfizi n'amafarashi n'inkuge nyinshi atere ibihugu azabisandaramo nk'umwuzure w'amazi agere mu gihugu gifite ubwiza benshi azaba bazatikirizwa keretse Abedomu n'Abamowabu n'imfura z'Abamoni nibo bazamurokoka mu bwoko bwe nuko azahaguruka azahagurutse ukuboko ku bihugu bitari bimwe n'igihugu cya Egiputa nikizamurokoka ndetse azahindura ibintu n'umurimbo w'izahabu n'ifeza n'ibindi bintu by'igiciro cyinshi byo muri Egiputa Abanyalibiya ahagaha mu cakarongo n'Abanyetiyopiya bazamushagara ariko inkuru zivuye iburasirazuba naho mu cakarongo nikasikasi mucaho ariko inkuru zivuye iburasirazuba nikasikasi zizamuhagarika umutima aveyo arekeye cyane arakaye cyane azanywe no kurimbura akenzi abenshi azabakuraho pe azabamba amahema y'ubwami hagati y'inyanja n'umusozi wera ufite ubwiza nyamara azaba ageze ku munsi w'imeruka ye nawe uzamuvuna angaza tumaze gusoma amagambo maremare cyane
tubonye neza ko hari bizakorwa muri iki gihe tubonye neza ko azahindura akarwana agashyiramo ubutegetsi bwe akarwanya abana akabatsinda anga tubonye nabandi bami abamowabu abamoni aba bose bazemera bamuyoboke aba nabantu batagira umwanzuro mu byo bakuvuga mu byo bakora mu bintu bahagazemo ahubwo bahora baraho hagati bavuga twibatsinda turajya aho ngaho utsinda turamusanga tuzanje bavandimwe rero ndifuza ko dusobanuriwe neza cyane aya magambo cyane ko atuya muri iminsi ya none twebwe abasoreho n'imeruka y'igihe aya magambo nize nashidikanya ko aya magambo ari gusohora kandi azakomeza gusohora angaha tugeze angaragira ngo avango imidu imindo y'amatwara y'abafaransa angaha yarabaye kugira ngo ikureho ubwami bw'abapapa ariko byaratsinzwe nabwo bwa bwa parango bwatsinzwe burundu aho bwa bwa papa bwakomeje kubaho ndetse ukomeza kuyobora isi angaha tubona neza ko iyo tufashe umurongo wa 42 atubwira ngo nuko azahaguruka azahaguruka azahagurutsa ukuboko kwe ku bihugu biri bitari bimwe n'igihugu cya Egiputa nikizamurokoka tuzi neza ko abize amateka cyane cyane abize istwari yo mu wa kabiri muri segonde zo mu Rwanda uko tuyiga uzi neza ko Egiputa aribwo bwami bwari ufite ibigirwa mana bikomeye za Elisi ariho ibyo bigirwa mana byari bikomeye cyane abangaba nango bagiraga imana basenga ariko bangaba nagomba kuzayoboka ubupapa Egiputa ndetse nababwiye ngo mucakarongo cyane aho batubwiye abanyaribereza n'abanyetiyopiya tuzi neza ko abangaba ari abantu b'abisilamu b'umwimerere ariho ubwisilamu bushinze imizi ariko nabo ntibazamurokoka bazamuyoboka kandi tuzi neza ko na Egiputa ingi nayo izamuyoka ariko inkuru zivuye iburasirazuba ni kasikasi zizamuhagarika umutima nshuti zanjye intambara ubwo iri kuba n'imipango iri gukorwa cyane inkuru zivuye iburasirazuba zizahagarika uyu mwami tumaze kubona ufite ubushobozi ufite ubutware bwo guhagarika ibihugu byinshi ariko inkuru zivuye iburasirazuba ndetse ni kasikasi zizamuhagarika imitima angana nagira ngo ikasikasi tuzongera kuva uko ari hamaze kwatsinda ahubwo ahangaha ni mu gihugu yo turebye kuri akaze twacu twabanje dusanga neza ko ahangaha nanone ari mu majyaruguru y'ubwami bwa Isirayeli cyangwa ari mu Burayi bwo muri iyi minsi ya none kandi burasirazuba bwaho dusanga hari igihugu gikomeye cyane cyane cyari cyo gihugu cy'abarusiya aha umuntu yakwibaza ngo abarusiya kubera iki Yotuvuza barusiya muri iminsi ya none twumva Amerika ku bantu bazi amateka n'amateka yo muri isi ya none bazi intambara y'ubutita gwe icyo gihe tuzi neza ko abarusiya na Amerika zacana umubano inyamaye tugira none tugiye tukajya mu byahishwe 13 dusanga neza inyamaswa zavuye mu nyanja n'inyamaswa zavuye mu butaka dusanga inyamaswa zizakorana mu buryo bwumvikana ndetse tugahana amahoro zigahana n'imbaraga kugira ngo izi nyamaswa zibashe gukora mu buryo bwazo aha rero uyu mwami turi kuvuga ngaha mu gice cya 11 ni wa wundi ya nyamaswa yavuye mu nyanja izaho imbaraga inyamaswa yavuye mu gitaka ikayiyoborera kuko uyu ngwe azanesha bose agatsinda Egiputa agatsinda Libya agatsinda Ethiopia agatsinda abisilamu ku isi bose ariko akoresheje igihugu cya Amerika ahangaha abarusiya bazahaguruka kugira ngo barwanye Amerika niyo mpamvu ubupapa buzagira ubwoba cyane bugahagarika umutima nuko bumva ibigiye kubaho bakavuga uburusiya bwaje ndetse n'ibihugu byo mu majyaruguru y'uburayi bigahagura kugira ngo birwanye amerika nibwo ubupapa buzongera bugacika intege ndetse batubwira ko umurongo ukurikiyeho ariko inkuru zivuye iburasirazuba ni kasikazi zamuhagarika umutima aveyo arakaye cyane azanywe no kurimbura benshi azabakuraho pe azabamba ihema rye ry'ubwami hagati y'inyanja n'umusozi wera ufite ubwiza nyamara azaba ageze ku munsi we w'imeruka haleluya ijambo ry'Imana risobanuye neza ko uyu mwami azashingura ibirindiro bye akabikoraho byari bisanzwe biri ahubwo akabishyira hagati y'inyanja ndetse n'igihugu gifite ubwiza ahangaha dusanga neza ko papa buzashingura ibirindiro byabwo bikajya muri ahangaha tumaze gusanga tujya kuri akarere twabanje neza dusanga ko ahangaha ari hafi ya Siriya aho ubwami buzashingura ubupapa buzavana ubwami bwabo bukajyana ahangaha ariko imeruka izaba igiye kuza
tutangire yo bavandimwe tuzirikane ko iteka imana ibifite icyo idushakaho imana yifuza ko ubwoko bwayo tugira ibyo tumenya biza mu mateka y'isi kandi zinambara zo zabaye ku isi zaje zigendiye kugira ngo ubwoko bw'imana bunyuzwe mu kayungiro kugira ubwoko bw'imana buhagare budatsinzwe aho tubonye Roma mpagani yarenganyije abakristo bo mu gihe cya Yesu ndetse n'abakurikiye mu gihe cy'intumwa irabarenganya ariko birangira batsinze ndetse tubonye neza ko ubupapa bwarenganye ubwoko bw'Imana ndetse bwenda kubumaraho ariko Imana iratabara iminsi 1960 ishiraho ariko tubonye neza ko intambara y'ubupapa igikomeje ubwo tusanze neza ko Egiputa izayiyoboka aba Ethiopia bakamuyoboka ndetse Libya abisilamu bakamuyoboka ndetse n'isi yose ikenda kumuyoboka ariko inkuru zivuye iburasirazuba ndetse no mu majyaruguru y'Iburayi akazamagari ku mutima reka mwebwe musore n'imeruka y'igihe ngewe namwe turushaho gusanga Imana kugira ngo Imana yo igenga amateka y'isi ibashe kugenga amateka yacu ubwire intambara iri kurushaho gukara cyane ngewe namwe duhagarare dushikamye mu ijambo ry'Imana kandi umugaba wayo ariwe Yesu Kristo atujye imbere mu izina rya Yesu. Sinzi niba hari ibibazo cyangwa inyunganizi byabonetse niba nabyo cyangwa bihari umwanya ni wanyu kugira ngo bibazwe maze dutange inyunganizi twungurane ibitekerezo kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'iki jambo ry'Imana ridushakaho reka tubahe dusenge. Data turagushimye haba icyubahiro tugushimiye ko dukunda uko byagenda kose intambara n'imivurungano bibera mu isi uri umugenga wabyo turakwigize ngo duhagarareho kugira ngo tubashe guhagara tudatsinzwe mu izina rya Yesu. Amen. Tutavandimwe tuba nta bibazo rero reka tubashimire kwa namwe mukomeze kugwa neza mu miryango yanyu aho muri muteraniye kandi ijambo ry'Imana rishobora kubana namwe mu izina rya Yesu.